Ushobora kuberwa uje gufati kanzu imyambaro y'ubukwe barimo kuyitanga bakora
kusameza buri wa munsi w'ibirori zirikana wa munsi tuzahura dutaje buri wese mu kirere afite umunezero ibyo tuzaririmba indirimbo zo kunesha tuzaserukana isinzi Yesu niwe muneshi Tuzahura dutashe Uri wese mu kirere Afite umunezero Nibwo tuzaririmba Indirimbo zo kunesha Tuzaserukana isinzi Yesu niwe muneshi What's up? Hello? What's up? Abagomba guhura barimo kwitegura barasuzuma ibyabo bikozwe mu gitonzi kandi amazina yabo Yesu ntazayayoberwa burya abazi bose niwe wabatoranije Gira
imana basenga bahuje
chindi chingu kwiriye uretse dusingizwa uranye tuguhimbaze wowe soko y'ibyiza gusa ingoma yawe nakwizahanguka ubwami bwawe nubw'iteka ryose urera urera mana tukuramye tuguhimbaze wowe soko y'ibyiza gusa ingoma yawe nakwizahanguka ubwami bwawe nubw'iteka ryose urera Bizarre.